Ni muri Hoteli Credo iherereye mu karere ka Huye. Iyi hoteli yahoze iri mu rwego rw'inyenyeri ebyiri gusa, ariko nyuma y'uko bongera iyi nyubako ndetse bakanongera serivisi zitandukanye muri hoteli, byatumye iyi hoteli yongerwa inyenyeri, aho kuri ubu ari hoteli inyenyeri enye. Ibi kandi bihuriyeho na hoteli Materi Bonikosiri, nayo yongerewe inyenyeri, nayo ikaba ifite inyenyeri enye. Bamwe mu bagendera muri uyu mujyi baravuga ko kuba izi hoteli zarongerewe inyenyeri byongereye imitangire ya serivisi ndetse binazamura isura y'umujyi wa Huye. Kugira ngo umujyi wa Huye twaburaga hoteli inyenyeri enye. Mu by'ukuri abantu benshi bazaga bakabura serivisi, kuko hoteli inyenyeri enye ni ikintu cyo kwishimira, kuko umujyi wa Huye wongereye valeur n'abantu baza bagana umujyi wa Huye, kugira ngo byibuze iyo bagiye babonye hoteli inyenyeri enye, serivisi ziba zirimo ziba zirutaga inyenyeri zamutse, serivisi zirazamuka. Ukabona ko hari abantu bajyaga baza bakabura aho bagana baje mu gutembera mu karere ka Huye, bakabagira amahoteli amwe n'amwe, serivisi ukabona ntizihagije, ukabona ibyo bidakenewe. Ngira ngo ubu ngubu ku rwego hoteli ifite inyenyeri yagiyeho, ubona ko abaturage banga barishimye cyane kandi bari ku rwego rwo hejuru. Ngira ngo abenshi baranasohoka baza kubatembera, nka za gym tonic zari zikenewe, murabona ibintu bakoze, amabonoma, abantu basigaye bakora siporo. Ngira ngo byazamuye imibereho myiza y'abaturage, kandi n'abaza bagana akarere ka Huye bose bagira ahantu basohokera, bakaba bishima kandi bakumva ko bari ku rwego nabo nk'uko buri Kigali buri ufite hoteli nziza. Byazamuye akarere kacu ku rwego rwo hejuru, kandi n'abaza bakagana, ngira ngo na serivisi zose, buri muntu wese aza yifuza kugana muri hoteli Materi Boni Konsili. Ushinzwe ibikorwa muri hoteli Materi Boni Konsili, Ngoga Dominique, avuga ko kuba iyi hoteli yarongerewe inyenyeri ikagira inyenyeri enye ngo bizongera agaciro ka serivisi batanga ndetse n'umubare w'abakiriya wiyongere. Kuba twarabaye hoteli iri mu rwego rw'inyenyeri enye ni ibintu byadushimishije cyane, kubera ko bizongera agaciro kuri serivisi dutanga, ndetse bizongera n'umubare w'abakiriya batuganaga. Ni ibintu rero bishimishije cyane, tunabishimira ababigizemo uruhare rwose, abakiriya bacu bose, abatugana bose, ariko cyane cyane ku bufasha twahawe na Leta y'u Rwanda binyuze muri RDB, kubera ko baduhaye ubufasha bwinshi cyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu rwego rw'abakiriya ubona hari ikizahinduka? Kizahinduka cyane, kizahinduka, kuko hari umukiriya buriya udashobora kuza ahantu bitewe n'urwego hariho, ku buryo uko urwego ruzamuka ari nako umubare w'abakiriya ugenda wiyongera. Ikindi navuga ni uko mu bigendanye n'abakiriya twari dufite tuzabagumana, kuko mu ntego zacu ni uko mu bantu bacu nta n'umwe ugenda. Mu mahoteli akorera mu mujyi wa Huye w'akarere ka Huye, kuri ubu amahoteli afite inyenyeri enye ni abiri gusa. RDB isobanura ko mu bimenyetso bigenderwaho mu gushyira mu nzego amahoteli birimo uko aho amahoteli aherereye, aho inyubako ziri n'ibizikikije, uburyo zubatse, serivisi ndetse n'ibikoresho. Mu gushyira mu nzego amahoteli binashingirwa kandi ku bushobozi bwazo, imiterere y'aho kwakirira abashyitsi, amakuru abashyitsi bakenera atangwa n'amahoteli n'impuguke mu kwakira abashyitsi n'amasaha y'akazi. Manzi Claude mu karere ka Huye.